ariko nibagerageza kugira uwo bahutaza ntabwo bazamenya icyo bakubise. N'aba ngaba bumva ejo bundi batangiye kuvugira ngo interahamwe na FDR ngo abantu bumvikane nabo mushyire ibirenge hasi mube abanyarwanda mube u Rwanda mube cyo muri cyo. Yes, with the confidence, with responsibility. Mwumve ko it's you. Ariko anybody wakongera kuzanamo ibintu bihagarika umuntu hariya ngo utarabona uyu muze mufate cyangwa ngo you should not be here, we can easily tugiye gutwara ubuzima bwawe. Please, iyo freedom ntibaho. Yes, mwari mukwiye kandi ibyo bahoze bavuga the anger ibyo bahoze ababwira ngo cyarakaza cyarenze icyo n'iki. Hariho ahantu hakwiriye kuba gucibwa umurongo. Hari ahantu umurongo ntarengwa uvuga ngo aha handi hose du ibyo ushaka ibyo rebe byose, ariko hari umurongo utarengwa. Hari umurongo ntarengwa. Nta muntu ushobora kongera kubuza undi uburenganzira bwe, kumugirira nabi kubera ko adasa nawe. ngira ngo ni bimwe abantu batinya kuvuga. Hari ibintu namenye vuba nza kubaza n'abantu ariko kuki mutigeze mubimbwira, mbaza n'umuryango kuki mutigeze mubimbwira. Umuryango wacu tuvuga turi batandatu, nige umuhererezi. Uwa kabiri muri twe ejo bundi nibwo nabimenye abinaho yakiba mu Rwanda mu ishuri yigagamo, ishuri ngo ry'Ababirigi hariya Huye za Butare. Bajyaga bagera igihe cye buri cyumweru cyo kumushyira ku parade, bakabwira ishuri ngo ariko ngo harya ngo hano Abahutu ni bande, Abatutsi ni bande, abandi ntabwo ariko no muri abo bera hari abajyaga ku ruhande rumwe nabo bakavuga ko ari bamwe muri abo ngabo. Noneho bagahamagara uwo mushiki wanjye bakamuhagarika aho ngaho ngo muze Umututsi kwaza, abandi ngo ni muze, bagatora umurongo ngo ni muze mumva ko bameze, ngo izuru ngo mwizuru rye ngo nta gufwa ribamo, ngo no umukobwa agahaguruka akajyaho bakaza bakura batyo. Nejo akabazi ko ari uko bazamugira, nejo bundi they would parade her imbere y'iclass, kamuhaguruka ngo ni muze ngo wari wafata ku izuru ry'Umututsi ninde. Babaga buri wese bakagira tani zo kunasubiramo, n'uwafashe ku izuru ry'Umututsi akaza kugaruka kureba niba ryahindutse yabaye ikindi. Ubwo icyo ni igihugu, ubwo murabivuga ni igihugu. Aha nuho twabyemeye bari barabimije mbimenye ejo bundi, ariko bangiriye neza kuko ibintu byinshi nk'ibyo sinkwiye kubimenya. Kera mu ntambara muri ibyo Musa yababwiraga, twajyaga dusanga ahantu bamaze kwica abantu hari mass graves, harimo ibihumbi 1,500 ibihumbi 3, tugasangamo abantu imibiri yabo igishyushye batarapfa bataranoga, bamwe twabavanagamo bakaba bazima. Ariko bigeze aho mbwira ababandagwe maze rero nimunabibonage mwo kuzajya munabimbwira, muzongera no kujya mubinyereka kuko
akazi kari imbere ntabwo gashaka kubona ibintu nk'ibi kuko wabibona akazi wakoraga ukagakora ukundi nabwo ntigisi ngishaka kubibona mujye mubimpisha ntimukanabimbwire hajya gutwaragura abana abagore harimo bakiriho n'ubu ngubu hari uwo nasanze ngira ngo mu 2004 twagiye Murambi na kane ngira ngo mu bintu bya genocide hari umwana umusore wahagurutse atubwira ko twamutoraguye mu masigure afite ngira ngo imyaka 7 amaze gukura amaze ndamubaza ntise ubahute kubahute sinamubazaga ibindi namazaga mu mutwe we ukuntu ubwo kandi amaze atubwira ko abantu bamwiciye umuryango we nabo bagerageje kumwica icyo gihe tujya kumutoragura mu masigre atubwira ati abantu ejo bundi mwarabarekuye ubwo urumva kumbwira mwarabarekuye n'ubwo ngo nawe ufite icyaha cyo kurekura aba bantu rwose ndacyemera nabwo nticyo cyaha ndagifite ariko ukimbabarireho kuko ntabwo ari icyaha cyo kugira nabi ni icyaha kijyanye no gukora ibidashoboka so mubajije ntise ntubahute ntiwumva mubaza nti buracya bukiro ubahute umwana arandeba ngo kubaho ngo mbaho ngo rega ngo tubaho kubera ko tubwira ngo tubeho umwana niko yanshubije ngo buri munsi kandi uratubwira ngo tubeho kubitubwira tubaho niba uyu mwana rero afite umutima nk'uyu wo kubaho wo kurenga ibi kumwica kuko yarapfuye kurenga uko yapfuye uko yarangiza akambwira ati turubaho kuko tubura ngo tubeho ndetse no kuvuga ngo tunabana n'aba ngaba batwishe ejo bundi warekuye nicyo yambwiraga Murambi hariya atabara twishe warabarekuye urangira tubwira ngo nitubane turakwemerera turabana niba icyo gishoboka niba uyu mwana ashobora kubaho akababarira aba bamwishe ninde mu Rwanda hano utatinyuka ngo ahagarara avuga ati twakoze ishyano rwose mutubabarire kubera iki bataruka niba twarabwiye abana bamariwe imiryango bafite imbunda twabwira tuti ntimwihorere ntimwice abantu barabica ariko mubyirinde bakabyemera erega iyo batabyemera ubu ngubu tuba tuvuga indi nkuru iyo batabyemera iyo tutababwira ngo bumve tuti musigeho mutica ibyo James yavugaga harimo bamwe bageraga batya nyine ukanamwumva tukabafata tukabafunga ariko habaga ari nka 1% byarenze hari noneho n'ababikoraga bangiza bakiyica hari wavugaga ati mwatubujije kwica ariko aba bantu batwiciye ntabwo ari abo kureka gusa ngo bagende gutya kubera ko ndi bumwice mukajya kumfunga cyangwa mukajya kugira gute bakagenda akamwica yarangiza akirasa
urumva uburemere bw'ubwo buzima bwacu bw'u Rwanda uko bumeze ntabwo ari ubuzima busanzwe mujye mureka kubikinisha mujye mureka babashinyaguze bo hanze bo babikinishe ariko mwebwe ntimukabikinishe kuko baba bashinyagurira nkuko ajyaho ngo ukinane useke n'umushinyaguzi ugushinyagurira ibintu biremereye kubwira abantu uti musigeho mutagira icyo mukora ndetse babikoze ukabahana bageraho bakabyemera ariko barangiza abandi kuki abandi batatinyuka bavuga bati nk'ibi ngibi mwakoreye hano abantu bamwe batinyutse bakavuga kuki ikirimo kiremereye kirusha icyo niki ibyo ngibyo ubwabyo kuki bitabigukoresha mbese ahubwo ariko ubu icyaje kuba ibintu byose abantu babihinduye politiki nabyo barabishakamo politiki ati yewe baravuga ko abahutu bishe ngomba kubavugira ntabwo najya hariya cyangwa ngo nishyire hanze mvuge ko dusaba imbabazi abishe abantu bishe mu izina ryanjye ntabwo nabikora kubera ko mbikoze se nzumvikana nte nyine muri iyo constituency muri iyo politiki urakina politiki ku buzima bw'abantu bw'igihugu gute byabaye politiki no hanze ibingibi bavuga ngo political space mu Rwanda niho hantu haba political space kurusha ahandi hariho hose ntabwo mpfa kubivuga gusa ndababwira impamvu u Rwanda rubana n'abarwishe tolerance tolerating those who murdered 1 million people is tolerance you can never get anywhere in this world. Space duha n'abagenosideri waha space umugenosideri warangiza space abantu bababaza yindi ni iyi usibye gushinyagura gusa democracy human rights freedoms ibyo bakoresha methods bakoresha na standards bakoresha ntabwo zakwaparayinga hano mu Rwanda usibye gushinyagura kandi nabwo washatse kubikoresha ahubwo twarengeje igipimo space n'abagenosideri babona bakisangamo. What space is bigger than that? This political space that accommodates murderers, genociders. Space yiruta ni iyi ni ya hehe muzi mubimbwira. Bararangiza rero ngo wahaje tugiye gupima ngo benemeje ya political space hari ejo nasomaga mu binyamakuru hari red party, blue party, green party. Jewe nkabaza ngo ariko harimo iki, what is it? Actually ejo nabwiye aba minister nabwo ariko maze iminsi nsoma ngo mwabujije abantu kwiyandikisha gukora politiki. Murababuriza iki? Nabwo nkababwira ntisi niba hari kubabuza muriho muraha abantu agaciro batari banafite. Hey, why don't you let these fellows run around as they want?
ariko nibagerageza kugira uwo bahutaza ntabwo bazamenya icyo bakubise. Yes. If it is freedom of running around doing nothing, that's your business. You can run around and do nothing. Because claim anything you want. Abajya kubabuza kuko nanjye sinumva icyo bababuriza. Bending up ngo banze ku niba ari kubandika niba ari kubandikisha niba ari I don't know. Why do you ariko mu Rwanda handitswe bangahe toto ari political parties zingahe 10. Well, 10 are not enough by their standards. But you can have 20, you can have split them. What 10, we have 20. My question is, niki dukorera u Rwanda? Niki dukorera aya mateka yacu mabi atagira uko umuntu yayasobanura? Ariko niba ushaka kugira ngo haruza ushaka kongera guhutaza, rubyiruko muri hano rwose mujye je ntabwo nerwa nge mpaka kuri icyo ngicyo, kubera ko I will just wait for you at the right place and I will hit you. Ntabwo rwose je nta nubwo nanamushubije, ntabwo nigize njya ariko birazwi ko there is a line that you can't cross. Hari umurongo udashobora kurengwa na rimwe bishoboka. N'aba bita izo nterahamwe bagomba kuba bumva barabavugiye bagashyugumbwa n'ibi bigarasha bindi bikorana nabo bakumva ko babonye noneho ngo icyaha cyahindutse politiki zabo. They will never know what has hit them. You can't. Hari umurongo utarengwa, ntibibaho. Kirazira. Kirazira, namwe rubyiruko mubimenye, ejo hatazagira ubabeshya. Hatazagira ubabeshya. Ntibishoboka. Not by politics, not by land, not by sea, not by air. It will not happen. So rubyiruko namwe ntimuzarerwe ngo mwumve nabi, ntimukumve nabi, muzumve neza, mube abantu, mube abanyarwanda. Nicyo tubatezeho, abanyarwanda bazima. Kandi mwifitemo ubushobozi nk'ubw'abandi bantu abo ari bo bose bafite. Mufite ubuzima, mufite ubushobozi, mufite ubwenge, mufite amaboko, mwakora ibyo mwifuza gukora, mwakorera igihugu cyanyu kigatera imbere kikaba nk'ibindi bihugu. Murabifite, mureke kubyangiza. Ntimukiyangize, ntimukabyangize. Iyo wiyangije uba ufite icyo wambuye igihugu, turagukeneye. Ntimukiyangize, mujye mumenye ko uru Rwanda rwarababaye. Nka yazina bankora iki, baruhora iki.
ariko iyo ufite bashaka kugira icyo baguhora bakurenganya ugomba kwiyubaka wundi ufite icyo gushakamo afite icyo guhora kitari cyo ntabigereho ntakwiye kubigeraho Edouard iryo zina buriya rifite icyo rivuze baguhora iki uzange ko bagiye icyo baguhora ikitari mu kuri bakiguhorera iki ubwo ni twese baduhora iki dukora ibintu bizima ku buryo ntawe udushakamo icyo twiyenzamo ngo agire icyo ageraho tukimwime dukomeze tube abo dukwiriye kubaho unagira ngo rero bashimire nanone ariko tubatezeho byinshi kandi icyo cyizere cyacu ntimucyambure agaciro gifite ibindi bizajya bikomeza bive mu bufatanye ariko abantu bakomeza batinyuke bitandukanye n'ikibi abantu bose bitandukanye n'ikibi batinyuke babivuge umuntu azica yice mu izina ryawe yice uceceke kubera iki niyo waba utarishe ahubwo ngewe mfite ikibazo nawe ngewe naba ntari mubishe ukajya gukoresha izina ryanjye ngo wice nakwica nanjye ntabwo nakureka naho ibyindi by'isoni ngo abantu baratinya kuvuga wowe niba utarishe ngo unahaguruka ubisabire imbabazi haguruka usabire imbabazi abishe mu izina ryawe nawe uvuga uti ntabwo bikwiye kubaho erega jyewe niyo ngiye hanze hatari mu banyarwanda mbwira abanyamahanga ntimutubabarire abanyarwanda twakoze amarorerwa nanjye nishyiramo kuko nanjye ndi umunyarwanda twemeye mu Rwanda ko haba ibintu bidakwiriye kuhaba natwe babirwanyije ugera icyaho uragifata ukakigira icyawe ukavuga ko ni abanyarwanda nyine ni inshingano dufite yo hindura izina isura mbi dufite abanyarwanda ugira ngo aba banyarwanda iyo bavuga abanyarwanda babicanyi bakoze jenoside bicenye iyo ngiye ugira ngo uri Japan cyangwa uri Latin America aratuzi saramenya ngo uyu ni ngo ujya musi wari ntabwo yishe Kagame nawe ntabwo bajya muri ibyo bavuga abanyarwanda muri abicanyi ntabwo turabicanyi ntabwo abatarabicanyi ntabwo twabyemera waragiye no kwica mu izina ryanjye ukavuga ngo narwanaga ku nyungu za Kagame niyo mpamvu nishe ndakwihakana ntabwo wakora amarorerwa mu izina ryanjye ngo nkureke ugende aho bihuriye impamvu rero abantu batatinyuka n'iki ngo avuga ati none never nyine abishe twakoze ishyano mutubabarire utarishe wishiwe mu izina rya wakoze mu izina ryanjye akica nawe mutubabarire ntabwo yazabyongera ngo mwemerere bityo kandi iteka ntabwo numva impamvu mu bantu ikibi cyatsinda icyiza ntabwo njya nyumva abakora ibibi batsinda batabashaka ibyiza mubimbwira izo soni umuntu yagira zo kuvuga ngo ngiye guhaguruka ndwanye iki kibi ku mugaragaro niba cyakoze mu izina ryanjye ntabwo ngishaka ugatinya iyo utinye iyo bigaragaje mu bikorwa no mu mvugo wa wundi wabikoze we niwe arunguka wabikoze mu izina ryawe ibyo uvuga utanashaka
we ni inyungu kuri we. Nta mpamvu rero bikwiye kuba byawe. Urubyiruko rero, iyi nshingano twihaye ntimugire ngo iroroshye, ariko ni ngombwa, ni ya ngombwa. Yes. Kandi iramutse itanatuvunnye nabwo ubanza itakemura ibibazo dufite. Uko ituvuna, uko ivuna buri wese, nuko ijyanye n'uburemere bwayo n'akamaro kayo. Mugire ubuzima bwiza rero. Igitabo